Kubaho indirimbo igenda. Maze gushora nka Vandame Jean Claude ni Ariko shira aho ndi uruhinja ku buryo ushobora guhinduka simbimenya. Vuga cyane si mpamvu. Sindi uruhinja ruguma rutwenga mu gihe niyo barukomeza. Uri uruhinja, ninde ruhinja? Ariko wowe ntushobora no kwireba ukabona ko wahindutse. Aye, sinahindutse. Cyange twakuba muri Afurika nkabona umwanya nyine, sinkibona umwanya, nsigaye ninjira ugasohoka na soko ukinjira. Kera unabyutse warampa kabisa ko mu ruhaho ukambwira: "Chéri, usinzire neza, I love you." Ukaguha ndahari. Kuko twararanye se? Ariko Imana yaremye abagore. Ariko no kunkora mu biganza byonyine usigaye ari ikibazo. Hakira ngo mbikore ariko. Ushobora kuba indyarya. Eh? Warahindutse. Inde indyarya? Warahindutse wowe. Usigaye unyubaha ukantukira mu matamatama wowe. Niba ariko warahindutse, niki cyabiguteye? Kugira umugore wo gutesha umuntu umutwe wapi? Niba twaravuye muri Afurika bisigura ko ukihinduka. Niki nayo? Erega mu mwanya muto wawe urashobora kunyitaho. Ni ndimo kukwitaho uko nshoboye, ni kuriya kose, tugategereza ukundi nyuma ya kuriya. Uheruka kumbwira basi je t'aime ryawe? Je t'aime, basi ndakukubwiye je t'aime chérie. Ni iki kindi si twari ukeneye? Sigaye ntakukwizera. Eh? Sigaye numva umutima wanjye utakukwizera n'ukuri. Eh. Niki cyabaye? Nico wari ushaka. Canke hari quelque chose ntazi? Nico wari ushaka kuvuga, tukinyizera ngo imbeba ngo izijye umuhini yayisotera isuka, n'iryo jambo wari ufite. Nimba utakinyizera, ufite abandi uza wizera. Ibyo kazi rero usanga buza wizera. Ufise abandi bantu witaho, ubwira je t'aime. Ibyo byose wari umbwira: "Bébé, I love you," iki nubwo wari ku kazi warambwira: "Ndagukunda." Ibyo nyine wavuga ni wowe bafite, ibyo wavuga biri mu mutima wawe. Chéri, nta kibazo, reka duterane amajambo, sibyo? Ujye ku kazi ariko. Sinkora uransanga hano, sinkora uransanga hano, ariko ayo mawazi ufite y'abashetani ari mu mutwe agenda ashira. Uransanga hano, chéri. Ariko abagore, yewe, ubwira umugore gutesha umuntu umutwe wapi kwe ntakinyize. Niki nakoze ubwira atanyize? Jeza ninjira agasohoka, asohoka nkinjira, ni ntakinyizera, agiye yibyimbije. Yewe, umuntu uko yaba ayigumira n'umusiribateri basi aho kuzana umuntu wo kumutesha, wo kumubuza amahoro. Ariko birakemuka, nibwo yabaza birakaza ba nyagutwi, arasanga anamugiriye akazi, araza yakira n'umuheza cyane. Sama izotumara ndakwambia. Neza. Ndashima. Uri hano? Hari umuntu nahije gutelefona, birangira nyine ntamubonye, kandi ndindira ntegereze nimba aviramo hariya, kubera ko hari undi hariya. Uko utashe kare uvuye ku kazi kawe? Uno munsi ukwezi twatashye kare. Ariko numva ntameze neza. Ni iki cyawe? Gufu mukuru wawe yarahindutse. Mukuru wanje akareka ahinduka gute? Uzi ibintu asigaye akora byanancanze no mu mutwe mu mimerere. Mwe abantu voma mushakanye ubu nyine kera habaye izihe ngorane? Nicyo kintu nanjye kinangaza. Kibi. Kera yarankunda, kera yaranyitaho, ariko ubu ni ukwinjira umwe asohoka, habe no kunterefona, habe no ku basi. Ese ubundi mwese mwahisemo gukura amanywa nawe agakora ijoro? Se nubizi no muri Amerika ko ariko bimeze? Ntakundi ugahura muri weekend, nabyo ni byiza. Basi yaba ukuri kurabivuga, yaba ariko bizogenda. None se iyo muhuye? Niyo weekend ambwira: "Nta mwanya mfise, ndarushe." Bofu, sinkubeshya, ukuri ndarushe. Uraba icyo wokora, urazi ko ni umuntu mukuru wawe. Kandi mukuru mutoya umuntu ashobora guhanura mukuru. Aba ariko sinzi uko bizogenda. None tukiri aho ngaho, ari muhira, ndibazaga ubu nyine yari Siriwe muhira, ahubwo reka ngende ndabyo yiriwe. Genda, nta je novuga, gusa ibihari mwenyine muzogenda muzikemurira, ariko buriya mukuru wanjye ndamwizera, ndamwizera. Nubwo ari mwene mama wawe, abana barahinduka. Uzi ukuntu yanyiga, uzi ukuntu yankunda. Ibintu ndiko ndabona, niba ari inzozi, niba ndiko ndarota, si ahubwo reka gusa reka ngende. Reka nkubaze ikintu kimwe: ni ukumukeka cyangwa umbwira ibintu urasa ku ntego, cyangwa winjira muri sujet, umaze kumufata n'undi mugabo, umugore? Bof, sindamufata, ariko sigaye ndamwikeka. Umwikeka gute, ko aja ku kazi mu ijoro nawe ukagenda mu manywa, umukekaho gute? None se ndakubaza ikibazo: umuntu atangwe kutakwitaho, aba afise uyundi yitaho. Ntabwo buriya kimwe, kubera ko mudahorana cyane, ariko ku kazi nawe ukagenda ku kazi, mugahura muri weekend, niyo mpamvu wiyumviriza, ariko nta kundi. Ntacyo, reka ngende basi, niba nyemera tuganire, turabe ko twobikemura, kuko ndarushe cyane. Uzi hano muri Amerika haragoye. Umuntu mubona mutakwitaho, ni ukuri wose, nta nshuti, nta bagenzi. Sawa, turi kumwe, we tuzobona neza. Wowe ndaza kuhagera nimugoroba. Sawa sawa. Ariko ma, uyu mugore rero ngiye kumutega umutego. Ijambo yasize avuze ngo ntakinyizera, kandi nsomye kuri groupe nkaho kampani yabo batakoze, bagiye gutanga umwe. Noneho ngiye kumutega umutego, ibintu yavuze ngo ntakinyizera, umuyumbe. Kandi ariko shitani igira abapolisi. Umuyumbe kandi uzwi muri Texas yose, ngo umugore ntakinyizera, akeneye kunsebya azomtukishana. Ibi si byo, ibintu nakiriye kwa Nyazoba. Noneho nawe kandi gatsizi umugore sara yuzuzi baramabibona ibirato bya Nyazuba, arabiserukaho. Noneho hari amasara, ariko arakuramo isoma ikirato aha, iri buruze nazo mbisiga aha. Arinjiraga gutya. Ni mu nzozi cyane. Kandi ndabivuga ko uyu mugabo Chérie, ndagukunda, ndagukunda, kandi uzunyizera 100%. Chérie, kora hano, kora hano, ni wewe ngira. Ndagukunda, igihe cyari kibaye kirekire tutabona ndakwitaho kuko bikwiriye, ariko ndagukunda, uzumve cyane, ndagukunda chérie, uri umwana mwiza, uzunyizera 100%. Urashobora kumbwira umuntu muri kumwe ahantu hari? Aranyica ariko garashika ngo birarangira, ahubwo nije umwica. Shema, ndakwinginze umbwire umuntu mwari kumwe ahantu agiye. Ntuvuye mu cyumba ariho wabonye? Yego nawe uriya, ariko ndakwinginze umbwire ahantu agiye. Fata telefone yawe, yega nta muntu twari turi kumwe. Aya mahuzu nayo. Ni amahuzo ya nyazo banyatiriye kugira ndebe ko utakinyizera aje ukuri yuko wabivuga ukaza urambara tukinyira. Ni amahuzo natiriye abantu. Tora telefone, tora telefone. Chérie, ndagukunda, ndagukunda kandi uzumwizera 100%. Chérie, kora hano, kora hano ngira ndagukunda. Igihe cyari kibaye kirekire tutabona, ndakwitaho nk'uko bikwiriye, ariko ndagukunda, uzumve cyane ndagukunda. Chérie, umwana mwiza, usungize amasaha. Iyo audio si we nazanye heza, nta muntu twari turi kumwe. Audio niwe nayiha, izi nizo uzanyaza banatiriye kugira ngo ngupime. Nari nzi ko twagiye kuja kukazi nkabwira ko usanga hano, sinavuye ko usanga hano. Ibi byose nabiteze, nari n'umutego nari naguteze kugira ndebe ibyo. None ibintu byo kuvuga ngo tukinyizera baba babikuye. Yaratanguye kubona abana ntabwo babona ibintu nk'ibi. Ibi ngibi, ibi nazanye none ugize iminsi umbwira ngo sinkikwitaho nka kera, ngo sinkiguha keya, ni iki? Ibi bintu byose wabitewe n'iki? Ndakwinginze imbabazi ubwo nabonye hari ibintu bimwe bimwe utakinkorera, ukabyuka ntasetse. Haguruka, ndakubabarira. Haguruka, duhoberane, tubabarire. Haguruka, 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 nakubabariye chérie, ndagukunda chérie. Haguruka, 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 ndakubabariye. Wambabariye. Komeza twizerane. Wambabariye icyo ndakubwira nuko wakoze kumbabarira, umutima wanjye usubiye mu kibanza. Ndahangayitse cyane kubera ndagukunda cyane. Ariko umuntu wumve kanje bemera muri Texas yose ngo ndi ntuguca inyuma, ngo tukinyizera. Ego wari wambabaye, nanje wari wambabaye cyane, ariko ndakubabariye. Nubwo reka nakwikeka, ndagukunda cyane, hari akantu nazanye dusange, wambabariye. Cyane, ako kantu ni sawa kabisa, kazana dusangire mama. Chérie, nyine ni gato ariko urihangana. Nta kibazo, nta kibazo. Uruzi ni wowe ngira rukoronge rwanje. None ngiye kujya k'abana none. Uzi ko uri bebe nawe, ariko uri bebe wawe. Ako kantu karakuryoheye. Uza wakazumira akazi ariko urananku. Cyane rega, ubundi hajya ufuhira umuntu ukunda harya hose. Ariko muze mufuha nyine namwe mufite ibyo muhagaze. Ndamubwira impungenge cyane. Urakoze, ngahitonora nawe gadusangira. Nafata naje kuguru cyane saza zagashanyura gutaka ngaha. Karagoye. Se n'imashini zigafunga cyane, ni abashinwa n'intoki z'abandi. Ntawamenye. Ukaba wa mupasiteri bari baraje ino bakice ntibagira intoki zimeze gutya, ariko nta mashini yuzungurutse aka kawucu gutya ba. Ndabira karakunaniye. Ibintu twabimenyereye neza, mbona bamushishurira abantu none aka gasobanura iki? Iyi bayita imbongo aka hano ni kuvertire. Ni akawucu, ni agashashi. Aya, merci, ndashimye, ukomeze kwizera na love you baby. I love you too. Uburyohe. Nini? Kameze neza cyane. Yari kutizera umuntu biraruhije. Ni ibintu bibi cyane. Urazi nari nasaze ahubwo. Rero stress nari nasigaye. Stress nari maranye iminsi chéri. Ihangane chéri, gusa ndagukunda nyine. Ah, ndagukunda. Ibyo byose ubundi sinababazwa n'umuntu ntakunda. Niba n'u Rwanda ngukunda. Ariko nawe uri umuhanga. Uzi kunyaga impuzu n'ibiki. Buriya mbagukunda chéri, mbakunda, mbakeneye kugukiza. Cyawe uri umukayi. Uri umwe pe. None wiriwe neza. Niriwe neza, gakanaje bitegura nje ku kazi. Amasaha yanjye y'akazi arabaye. Urugendo. Ngira ngenda, ariko ndakuzanira akantu keza cyane, ndakuzanira akakado keza cyane. Agaki. Urakabona ni agasurprise nubwo nakavuze. Ah, surprise. Sawa chéri, kanje ku kazi, tunasubira mu gitondo. Ese nunasezera? Ndaje kamaze nambaye ibirato, ndaje gusezera. Sawa. Kutizerana ni bibi cyane cyane. Ubu nyine ubwo kwari ugiye gusambuka kubera kutizera umugabo wanjye. Ariko mama, n'umuntu wese ameze nk'uko kabisa agenda ahindura. Uzi ko n'umuntu yosara agasara ari wabyiteye. Sha ubu ngiye kwizera umugabo ntazombeshya. Nzomwizera kuri.